cyangwa inuno karano no cyaje kambiyemo ari habura gato ngo buningire kwa mukigo zibine yisanwerera sharangogeshe ya motuka y'ingwanguriza eh mukiga ni mu bimanura no mugo ariko ma ye buna bitagatekereza muri ya kombeti biri kundishisha cyane akundi koma twabigenza ibintu bya bete tukabuva ugize ngo igikorozi ko najyanye wa mukobwa witwa nyiramana nga mutayo barandiye bahera kuri buri kimwe cyose banjya nakabanda bari bayingiye yesu we eshatu zonyine sha betting aho kuzi yuko kiriya cyuma kikurya umva ukumva neza neza n'amaraso arahagaze yorera wari wiki se wowe buriya wari wari buriya rero bitewe n'amakipe agiye gukina sibyo ubu ngubu kandi urabizi narashiriwe nta n'ikintu mba mfite ndabizi manje ngewe mba mbona ndenda kuzasheta mushiki wacu kazi umushinga wari mushete kuba nasi ibintu byahindutse muri iyi myaka kugira ngo uzaho kudukira gusa si wa mushete mani ni inkwano ko zabuze ubundi si uribona bandi inkwano zije raraturumbi ariko rero umwana awe uri kumbaza iyo uri kumbaza n'inzara nabyukanye n'inzara mani ariko rero mani kumusheta numva none bitavamo gucana imbaguro ubwabyo ni ikibazo none se reka mwereke si byo kandi igitekerezo ngemba nakizeho nka porofeseri buriya urabona nitumusheta tukabona amafaranga tuzashaka umukozi wowe umukozi uri aho ngaho uri mu mandazi amafaranga akora byose wowe reka dusheta umuntu twibonere inote akora n'ikibazo kinini ubundi mbona bita ubukene buri hano hanze turi abasore bwazadusaza mushake turebe kuri niyo mpamvu njye nafashe gahunda yo kutazashaka no gukundana kuko nta kintu byangezaho iyo urebye ubona mushiki wacu ari akamaro ubundi sibye guteka no kugirana kudufurira byonyine kandi ibyo ngibyo amafaranga icyo gitekerezo nazanye n'ubuto bisaba igitekerezo ni sawa ariko nanone rwose na garafure mani urabona izi umva bro umva mufite umuntu ujye ugabanya amagambo urenze wa mukobwa ukwa kalisa izo sitori zawe ubu uzana ngo babuze abakobwa n'izi ndimi uzima urabura kuzana agatogo twirire cyangwa ibyaraye twirire turashize bazanye izo nkuru cyangwa ibyagatsi reka mbabaze iyo mwifata mugatinyuka nuko mungana gutya mugatinyuka nka gatogo muri iki gitondo mubyuka mwicaye ntabwo mwashyira amaboko hasi ngo mukore mwamwumva ko gatogo kava he ariko niba ugize mama saa dukorera mumara dukorera apfushe azi uko mureba muri abasore mungana mutya mukaba mudashaka gukora mwamwumva muzamuka kuruta abagore banyu tuzashaka icya mbere cyo sidukundana n'abafiyanse dufite tuzaba dukora se dukora iki twe dukorera inda zacu ibintu byigize imbwa byigize ibigoryi ntibishaka gukora ntibishaka kujya reba nk'icyo urusatsi kiba gifite ariko ntikizaka ubundi se uwakurwa ukwemera neza ziba nawe reka nkubwize uko ni umuhungu w'inzara wari imbwa umuhungu w'inzara wari imbwa ntushobotse ntimushobotse mwihorere yifuke dukora mu nda yacu urabyuka udutuka aha mba tukamwa bicucu muri ibigori kandi muri imbwa muri imbwa pe icyo ni icyaha muri ibicucu muri imbwa ye tudahita duseye fashe duseye kwa ni iki mwajyaho tuzamwabagira inama mwabigorye yamanga da mwereka mufasha mu mifuka mwamushaka kurwara mwumva kumwarongoro bayo bakobwa n'amafaranga mufite inda yambaye gitukura gutya umva se mukuze kirirwa gihinga umusorogo urahinga vuba ziba yamanga da uramubwira umva nyine umva oya uramubwira uyu mukobwa ubundi kugira ngo se cucu ko yaje amukurikiye ubundi rero reka mubwire mani ibintu birambabaza mu gihe cyose reba nakugiriye impuhwe uraza ufunga ntihagire undi uza uyu mugihinga nk'uwo abadutesha umutwe nk'uko garafure reka mwereke icyo kibazo ngiye kukiga ubundi iyi ninja ngiye kwiteza muri kazunga byagashwingi ubwo tuvebera dore ibintu byo naciye kuri mukiga itunganya yambaye rubyuka umwe ukiri mubuza gusinzira niba ureba reka mwereke
igitekerezo mba nazanye cyo kumuteza muri kazi icyo ni cya bakamuduramo makeya bakamutukamubyumura nugire ngo simba nabitekereje ambwaho nubwo warutangiye kuvuga biriya bigambo ngiyo mfunga naze sibyo reba ukuntu mama se akubyaye nanjye akambyara amaze kumbyara akabona njyewe ndi inzobe ujye ubwo abanyamagambo yahise aryohe indaya mbaya abanye ahubwo banza baragutoraguye oh no abaranuraguye mwana aragutoraguye wowe ahubwo amajya numva avuga sitari bwambyaranye na muke subizi buri imvura imaze iki kinini itagwa izi kukumba imyanda yose nge naje mbakuburira mbaharurira inzira niyo mpamvu naje nyine ndumva nawe icyo wazeze rero mwebwe mwaje muri inzobe reka reka urundi se sister we uri abari ku nazanye breakfast mama mu ngiye mu kazi ndabona zabishoboka ariko nyine n'ubundi gahunda ni yayindi ni imwe ibya kizwe bimwe ako mujye mumenya ko muri imiki ndanye tuzanira umugati nani imigati umugati mani ese ugura ngo nukusutyo we iyo sura yawe kwiye kurya umugati tumiwe urokore kwa cyati gabo kigira agatoza kacye kwa murokore kwa cyati gabo kigireta ubikopesha umugati wowe tuzaba tumisha Ariko uziko nari mparenze nahangaha kabisa nari mparenze ukamamagare bazi bakingure kabisa nahangaha umva se mana nahika nabirenze nuko nyine nagushakaga ari umushinga nyine nashaka ko dupanga tu nakantu mani ntabirenze ndakubwira nyine ahubwo nk'uyu nkinguye harafungwe nyinshi sawa nari bireka nze ngugereho mani uvuze ngo ushaka kuzangurira shani wabyo ariko mvase shahara kano wonye shashiri wanjye ushaka kuzakangurira yagashwingi sure Mais merci. Nani ndagukunda. Icyo ni cya. Umbesho. Tubona nyirye ese kumukumbu. Tumi we. Yumunsi. Jari. Wow! Amaze urimo kunkorera umunsi muri iyo minsi indaya mbaya bungo man nambaga mukumbuye cyane Aisha bite se ego shiri wanyumvishe si wakomeje ukajya aho ujya ntaguhaze oh no ase barimo barimo se bande sibye imbwa zibamo hano uhari iyo hari abandi babamo yaha kuri kandi umufite imana sima ye wa muda tubire kari ku gipangu ubwo ni yagiye kurya gashe tutaka icyo ni cya kare yo lebe se ye ba mane je ba sibyo salam bro fresh man sawa to arumeze te mane yize fresh tu ni mone neza Ndabona utugwiriyemo mani mani mba mbiye mba nyine tu abatubwiye ngo kabisa gitondo cyo kwinywera icyayi se kuba utanatubwiye ngo tugutekere icyayi cyawe cyane mani ambaho agomba gutowesha kira fatira hanga kare tumbi we ndaho ngaho twari tugereje se byose ntacyo mano uri pura n'umuntu ariko wowe ntabwo uri mu mubare ambaho nabonye gashitike
Oh, you have no. Do me what? I'm going to be a carrick. I'm going to be a carrick.
Umeze mu iminsi. Meze ute? Cyumba cyanafunguye ariko cyatwe twigiye no mu cyumba muri sasha ko ari uze ko kubaga. Sawe ya ne. Kubyumva nyine. Sibyo kugira mu cyumba. Fantaza. Mhm. Kugira mu cyumba. Sibyo. Ngari kugira ifunguye cyumba. Sibyo. Tuzamu. Indaya mbaya. Yabaye nga data. Mbona leta kiginiwe ko urugi mbona afunze. Oh no. Urangarurira. Urangarurira. So wenda ko mbona Sheri yatinze gukingura icyumba byabaye ibamba. Madaya. Ni gusaba amasaha. Ah Sheri mbonye mu cyumba rero hari boda ari nakajagaye. Ndavuga tereka tugumire muri sala. Dumbi wewe. Nitwaye. Ya ufunye kwanga nzeho ariko muza mutima sanamwe ko kuma mwe ndaza musa ikonye nshiri n'ubundi urabona asinda n'ese hano saru ntabwo twakiranja ya turashize none none ufite sha ando cyangwa no singo kwanto muri afite yes we nabo yabo sha mfangare banyine oya sinayure gese subizi ambwa sheshiri ubundi ngenda duhora cha ntago nadusiga bombo clan abona ntago nadusiga ariko nge ndabizi cyere tuba turi badufite bombo clan ubundi ngenda kagenda na hana gasimbuzi ranga mu ariko usinzi ikintu byagenze ariko n'umuntu tumwe leta ntaza leta none umugira ikibazo umugira ikibazo leta ntaza ugarenda kagozi sho leta ntaza Sibwo koko shiragiye kukaza na he kuko na nibyo bayateguye Bandaya Niko bantu sinakabona mo Yesu Bitese nitis amakuru se imbe itese kuri muhano wenye shana nimegereje nyine umutipu ba muhano gatoya oh no uba muhano ubwo ni musaza wanjye ka mu kwa magarire nabe amga ite bro yes yes ese uri yako asize umushitsi wenye buryo gabanya amagambo washitsi Okay, kan nende bintu. Do me way. Kan nende bintu. No, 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 no. Chaji karachiwoni, chacho none. Ujyo gabanya amagambo. Ikaza rwose mu rugo. Iki? Ikaze wa ikaza rwose, none ni mu rugo. Yena yera ni mu tuntu twinshi nyine. Ambwa. Sawa ni wanyu. Eh ani mu rugo. Siko na ine je shatame mpoy. Ni miti ni bayifata. Umureke muveho. Ngoze. Tutaragura amashashi mu muhanda. Uwe n'ibyo byose wasangukanye gatabageze ndu. Ugize ngwi. Ko ndimo ndabangose ine mwiza mukuru. Do me way. Na hari gukatse. Ukuri shunambaye neza rwose ni kuri. Bandaya. Tuna. Gina witronas duje mibiri Jesus is love duze mibiri mu buryo bw'icyose gusubwa nako uri murabyumva shanso wanura neza numve tugahuza mibiri nyine gukimbira gahura kamera nk'ingufuri nye uriye tubora nyine tugafatana gicya tugakora nyine umuntu numuza bitsi Yes we utwika nyine tukashimika nyine urebye ni nabyo twatugiye gukora yaha turashize none giye gushaka Yeswe ahubwo nimbwa yanabitinye cyashoboka kuko igihe yagende n'izi saha umuntu aba yanatase byarangiye Yeswe ibyo ni ibintu byoroshye nge se ko marana marana gahunda tumbe we ngo se gahunda nge mara ndeje nge ndi boutique eh se ari bire nge gafite nge ndi boutique ya singi nda yambaya Yeswe Yeswe ni miti ni bayifata Niwe nene narabuze. Uyu ni ikibazo n'ose bya murandeje aho gureka dupike. Bina mu cyane mu cyumba cyanjye rebe ni gitanda cyanjye ku cyo yakimeze. Icyo ni cyane.
yampaye nka data no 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 Daddy fuck me like you never fuck me Daddy I'm gonna fuck me hard Baby you can even slap me You're too much daddy Limiti ntibayifata akavi Burundi ndakasha Pasqua Fantasia Bomba clan Ci becca come io mi nato Tu che vuoi?